tubashimiye ko murimo kutwumva. Ntabwo byoroshye kubisobanura, ariko rimwe na rimwe ubwoba bushobora kutubeshya. Rimwe na rimwe ibintu dutinya, iyo tubyitegereje neza tubyegereye, ushobora gusanga bidatinyitse, ahubwo bidatinyitse akaba ari byo biteye ubwoba. Rimwe na rimwe dutinya ibintu twamenyereye cyangwa se twashyizwemo ko ari bibi. Abantu batagaragara amasura, ahantu hijimye, nyamara ibi ngibi ntabwo bivuze ko buri gihe biba ari bibi. Ni nk'intama ibaho ubuzima bwose itinya ikirura, bikazarangira yishwe n'umushumba wayo akaba ari nawe uyirya, kandi bitarigeze imutinya na rimwe. Ubuzima bwacu kuri iyi si bwamaze kwigabanyamo ibice bibiri. Hari ubwa gakondo tubayemo, tubonana n'abandi bantu, duhura, dusuhuzanya, tuganira, dukoranaho, dusangira, tuziranye. Hari ubundi bwo kuri internet ari nabwo bugezweho, aho abantu benshi bafite ibyo bahuriyemo, ariko rimwe na rimwe batarabonana imbona nkubone, bataziranye ariko bavugana, bahahirana. Internet yahuje abatuye isi ku rwego rutari rwarigeze rutekerezwa n'undi muntu uwo ari we wese. Ni ahantu abantu bose baturutse hariho hose bakora ibyo ari byo byose bahurira. Kuri internet hariho ibintu byinshi, kandi byinshi biriho nta n'ubwo uzi ko bibaho. Iyo hari ikintu ukeneye icyo ari cyo cyose, yaba serivisi cyangwa se igicuruzwa gifatika, cyemewe n'amategeko cyangwa se kitemewe n'amategeko, gihuye n'indangagaciro zawe cyangwa se bihabanye, internet iragifite. Ushobora guhitamo kuyikoresha neza cyangwa ukayikoresha nabi. Iyi internet iriho ibintu byose. Amasoko abantu baguriraho bakagurishirizaho, amavuriro, insengero, amabanki, amashuri n'ibindi. Ibi biroroshye kubigeraho, bisaba kumenya gukoresha mudasobwa cyangwa telefone igendanwa, ariko ikaba iri ku muyoboro yihuza n'izindi mudasobwa cyangwa se izindi telefone, ari byo bita internet. Muri iyi si ibintu byinshi biberaho abantu bashobora kubona, ariko ibyinshi bibi bibera mu bwihisho. Bimwe mu bikorwa by'ubwicanyi bibera mu bwihisho. Ubusambanyi ndetse na bumwe mu bucuruzi nk'ubw'ibiyobyabwenge cyangwa se ubw'intwaro butemewe n'amategeko nabwo bubera mu bwihisho. Aho ni mu buzima busanzwe. No kuri internet nuko bimeze. Iyi internet twese duhuriyeho, tuyikoresha dutumanaho, duhahirana cyangwa se dukora ibindi bikorwa byemewe n'amategeko ku mugaragaro. Gusa ntabwo ariyo yonyine ibaho. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Iri koranabuhanga rigezweho ryazigiye kubera ko kuva ryaza ubuzima bwacu bwaroroshye, ariko bwaranakomeye ku rundi ruhande. Niba ibintu byinshi bishyirwa kuri internet ushobora kubibona, ntabwo ari byose. Hari urundi ruhande rwa internet tutabona. Niyo mpamvu utajya ubona amaguriro y'ibiyobyabwenge, ay'intwaro cyangwa se y'abantu kuri internet, kandi birahagurishirizwa. Reka tuvuge ku yindi internet yiswe dark web cyangwa se darknet, ikoreshwa n'ibihumbi by'abantu kuri iyi si, ariko ibyo bayikoreraho ntabwo bishobora kubonwa n'uwo ari we wese, kubera ko yubaka mu ikoranabuhanga rihisha abayikoresha ndetse n'aho baherereye. Ni ubwoko bwa internet ikoreshwa cyane n'abakora ibikorwa bitemewe n'amategeko cyangwa se abifuza gukwirakwiza ibitekerezo batifuza ko bibonwa n'abantu bose. Mbere y'uko dusoza iki kiganiro, tubafitiye ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Waruzi uburyo bukomatanyije bwo kurwanya igwingira mu bana? Tubaye ikaze muri iki kiganiro. Turi kumwe na Equity Bank. Equity, ishusho nshya y'abanki nyafurika ikwitayeho. Amasoko akorerwaho ubucuruzi butemewe n'amategeko nk'ubucuruzi bw'abantu, ibiyobyabwenge, ibyangombwa by'ibihimbano, intwaro zikoreshwa mu buryo butemewe n'amategeko n'ibindi bicuruzwa nk'ibi, ntabwo ahantu haba benshi tuhazi. Gusa arahari kubera ko ubucuruzi bufite ahantu bukorerwa, ndetse hari n'ababukora, gusa bikorwa rwihishwa. Ubu ikoranabuhanga ryaraje, ibintu byose dusigaye tubibona kuri internet. Inzu n'imodoka zigurishwa birahari, imyambaro, banki nziza, amashuri yigisha neza, amavuriro avura neza, yewe n'abagabo n'abagore bubaka ingo zigakomera kuri internet barahari.
gusa nk'uko bimeze mu buzima busanzwe, ibicuruzwa bitemewe n'amategeko nk'ibyangombwa by'ibihimbano, ibiyobyabwenge, intwaro n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo bigaragara kuri internet, nyamara birahari. Aya masoko yabyo kuri internet nayo ahishe nk'uko amasoko yabyo hano mu buzima busanzwe ahishe. Reka tubanze tuvuge ku buryo iyi internet dukoresha ikora. Buri kintu cyose ubona kuri internet hari ahantu kiba kibitswe muri mudasobwa, yaba iri hafi yawe cyangwa se yaba iri ku bihumbi by'ibirometero uvuye aho uherereye. Kugira ngo ubone amafoto kuri telefone yawe kandi avuye mu bihumbi by'ibirometero muri mudasobwa abitsemo, uburyo bworoshye bwo kuyabona bwakabaye gukoresha icyogajuru. Mudasobwa ibitsemo ayo mafoto urimo kubona kuri Instagram ikayafata ikayohereza ku cyogajuru anyuze muri antene iri hafi y'ububiko bw'ayo makuru cyangwa se hafi yo mudasobwa. Icyo cyogajuru nacyo kigahita kiyohereza muri antene iri hafi y'aho uherereye. Iyo antene nayo igahita yohereza muri telefone yawe ugahita uyabona. Gusa gukoresha icyogajuru ntabwo ari uburyo bwiza cyane, kubera ko icyogajuru giherereye ku birometero 35,000 uvuye hano ku isi. Ubwo kuba ububiko bw'amakuru ari kuri internet bwafata ayo mafoto bukayohereza mu cyogajuru mu birometero 35,000, yarangiza akamanukira muri telefone yawe nabwo akoze ibindi birometero 35,000, ntabwo ari igitekerezo cyiza, kubera ko byasaba ibirometero 70,000 kugira ngo amafoto akugereho. Bivuze ko internet yagigenda gahoro kandi turi mu gisekuru gisaba umuvuduko. Iyi niyo mpamvu bumwe mu buryo bwo kugeza internet ku bantu mu buryo bwihuse kandi bukaba uburyo bukoreshwa cyane ari ugukoresha imigozi iva kuri za mudasobwa zibitsemo ibintu byose tubona kuri internet, ari byo bita serveur, ikagera kuri telefone cyangwa se mudasobwa yawe. Ibi ni bya bindi bita fibre optique. Buri kintu cyose ushaka muri internet ukakibona kiba kivuye muri mudasobwa kibitsemo ahantu runaka mu bubiko bwitwa data center, kandi kikaba cyanditse gifite na nimero yacyo muri iyo mudasobwa. Iyo mudasobwa ibitsemo amakuru yose ari kuri internet ni mudasobwa zitwa serveur. Nizo ziba zibitsemo imbuga za internet zose wandika muri mudasobwa zikaza. Izi serveur ziri ahantu hatandukanye ku isi, nazo ariko zigatumanaho hagati yazo zikoresheje imigozi cyangwa se ibisinga binini cyane, kimwe gishobora kungana nk'ukuboko k'umuntu, binyura munsi y'inyanja no munsi y'ubutaka hirya no hino ku isi. Ni za fibre optique twavugaga. Bivuze ko serveur cyangwa se mudasobwa ibitsemo Facebook ishobora kuba iri muri Amerika. Ufungura Facebook uri i Kigali, ntihita ituruka muri Amerika ngo igwe mu mashini cyangwa se muri telefone yawe. Komande cyangwa se ugusaba kwawe kubahirizwa binyuze mu ruhererekane rw'izi mudasobwa cyangwa se serveur, bikaza byerekeza mu nzira yaho wowe wasabye cyangwa se watanze komande uherereye. Bigenda bite rero kugira ngo ubutumwa buvuye muri Amerika bugere iwawe mu rugo cyangwa se ahandi uri butayobye ngo bujye ahandi? Hashyizweho amahame yo gukurikiza mu gukoresha internet. Ni amahame yitwa Internet Protocol, IP mu magambo ahinnye. Aya mahame yanagennye adresse cyangwa se ibirango bya buri mudasobwa na buri telefone, nk'uko urugo rwawe narwo rufite nimero iruranga. Iki kirango cya mudasobwa cyangwa se cya telefone n'ubundi cyitwa adresse IP cyangwa se IP address. Iri ni izina rya buri mudasobwa yose iri kuri internet, ni izina ariko ry'imibare. Buri mashini cyangwa se buri telefone bashyize kuri internet cyangwa se igiye kuri internet, ako kanya ihita ihabwa inomero iyiranga, ishobora kugirwa n'imibare ine igiye itandukanijwe n'utudomo. Umunini muri iyo mibare ntabwo ushobora kurenga 255. Ni imibare buri mudasobwa cyangwa se telefone imarana igihe iri bumare kuri internet. Iyi mibare itangwa n'ikigo mpuzamahanga cyitwa IANA, Internet Assigned Numbers Authority. Gusa iki kigo cyasimbuwe na Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ICANN. Iki kigo giha iyi mibare ibigo bitanu mpuzamahanga bitanga internet ku isi, nabyo bigatanga izo nimero cyangwa se iyo mibare ku batanga internet mu bihugu cyangwa se mu turere, nabo bakazigurisha ku bagurira internet. No kuvuga ko adresse IP iba ari imibare ine, ariko umwe ni uhinduka bitewe n'uwakugurishije internet. Nk'uko ureba nimero ya telefone ukamenya kompanyi y'itumanaho iyo telefone yaguzemo ifatabuguzi, umuntu ugurisha internet nawe ashobora kureba IP akamenya ko iyo internet urimo gukoresha ari cyangwa se ari ya runaka, kubera ko hari umubare umwe ufite agaciro cyane muri IP address.
iyi mibare ikifasha n'impamvu buri mudasobwa igiye kuri internet ihabwa kandi igahabwa iyayo ku giti cyayo nuko ari adresse nyine, bituma iby'iyo mudasobwa cyangwa se iyo telefone ishakishije kuri internet ariyo bizaho ntibiyobera ahandi. Ni nk'uko nimero y'inzu yawe ituma ibyo bakoherereje byose biza bikagera iwawe ku marembo ntibiyobe ngo bijye ku muturanyi. Niba buri mudasobwa cyangwa se buri telefone igiye kuri internet ihita ihabwa adresse y'iranga, rero bivuze ko iyo mashini cyangwa se iyo mudasobwa kuyibona birashoboka. Kubona IP address cyangwa se kubona adresse ya telefone cyangwa se y'imashini iri kuri internet biroroshye guhita umenya aho iherereye. Iyo ubonye aho iherereye biroroshye kumenya urimo kuyikoresha. Umuhanga mu mikorere ya mudasobwa ashobora kureba ubutumwa wohereje ukoresheje internet, agahita abona ya adresse IP cyangwa se IP address y'imashini yabwohereje, agahita amenya aho iherereye. Ni ukuvuga ko ibintu umuntu akorera kuri internet bishobora kubonwa n'abamugurisha internet cyangwa se n'abandi bahanga mu ikoranabuhanga bose. Ibi bivuze ko uramutse uguze cyangwa se ugurishije ibiyobyabwenge kuri internet, uguze cyangwa se ugurishije abantu, uguze cyangwa se ugurishije impapuro mpimbano cyangwa se ukoze ubugambanyi kuri internet, biroroshye ko wafatwa. Ikindi, ibintu byose ubika kuri internet cyangwa se ibyo ukoreraho birarinzwe. Ni kuvuga kubera ko ufite ijambo ry'ibanga ufungisha konte zawe, hari nayo mpamvu ugirwa inama yo kurimenya wenyine. Gusa kurimenya cyangwa se kuri kwiba ntabwo ari ibintu bidashoboka. Hari abantu bazi cyane bya mudasobwa bafite ubushobozi bwo kwegera iwawe cyangwa se ahantu uri muri metero nk'ijana, aho babasha kubona izina rya internet urimo gukoresha, akabasha kubona umubare cyangwa se ijambo ry'ibanga ry'iyo internet irimo gukoreshwa, akayinjiramo, akaba ashobora kureba ibintu byose abarimo gukoresha iyo internet barimo gukora kuri internet. Kubera ko telefone na mudasobwa yawe bifite kamera, birashoboka ko umuntu yakwatsa iyo kamera akakubona, akabona ibyo urimo byose. Kubera ko telefone yawe cyangwa se mudasobwa yawe ifite mikoro, uwo muntu afite n'ubushobozi bwo kwatsa mikoro yayo akumva ibyo urimo uvuga. Ibi ni ibyaha bihanwa n'amategeko y'u Rwanda ndetse n'amategeko mpuzamahanga. Iyi niyo mpamvu bamwe mu bakora ibirimo ibi ngibi bahimbye ubundi buryo bwa internet bwiswe darknet cyangwa se deep web. Ubu ni ubwoko bwa internet, icyo bukora ni uguhindura ya adresse cyangwa se ya mibare iranga mudasobwa cyangwa se telefone urimo gukoresha kuri internet. Mu gihe uri kuri internet, iyo mibare ikajya igaragaza aho iyo mudasobwa cyangwa se iyo telefone iherereye hatariho cyangwa se hahindagurika. Ishobora kugaragaza ko umuntu urimo gukoresha iyo telefone cyangwa se iyo mudasobwa ari mu Rwanda kandi mu by'ukuri ari muri Venezuela. Biranashoboka ko ishobora guhinduka buri kanya, akanya kamwe kajya igaragaza ko uwo muntu ari mu bihugu bitandukanye icyarimwe. Mu kanya kamwe akaba ari mu Rwanda, nyuma y'amasegonda 10 kamugaragaza ari muri Venezuela, mu yandi masegonda 10 kamugaragaza ari mu Bufaransa, ubundi kamwerekana ari mu Burusiya, bihindagurika buri kanya. Kugira ngo abantu bagere kuri ibi, bibasaba gushaka gahunda ya mudasobwa yiswe Tor. Iyi ni impine ya The Onion Router. Iyi gahunda ya mudasobwa yiswe Tor niyo abantu banyuramo bashakisha imbuga za internet zikorerwaho ibikorwa bidashobora kugenzurwa mu buryo bworoshye. The Onion Router. Onion ni igitunguru. Bahisemo gukoresha izina nk'ikimenyetso cy'igitunguru kubera ko imikorere y'ubu bwoko bwa internet bise darknet imeze nk'imiterere y'igitunguru. Batekereza ko umuntu ukoresha iyi internet aba ameze nk'uri hagati mu gitunguru, muri kariya gatima k'imbere mu gitunguru, ku buryo ushaka kumugeraho byagusaba gutonora igitunguru cyose uko cyakabaye, ukuraho buri gishishwa kugeza ugeze ku gatima. Iyi gahunda ya mudasobwa yiswe Tor iba kuri internet nk'izindi zose. Abakora ibi barayimanura, bya bindi bita gutereshaja cyangwa se kuyikuraho kuri internet bakayishyira muri mudasobwa cyangwa muri telefoni zabo. Nyuma yaho icyo bibasaba ni ukuyifungura igafunguka nka kuriya Google ifunguka. Kenshi iyo dufite ibintu dushaka gusobanukirwa kuri internet, tubishakira ku rubuga rwitwa Wikipedia, rusa n'ururiho ibisobanuro by'ibintu byinshi. Kuri internet cyangwa se kuri darknet naho hari urubuga rusa narwo ariko bise The Hidden Wiki. Mu gihe kuri Wikipedia hari ibisobanuro by'ibintu bisanzwe bigize ubumenyi buri wese ashobora gukenera, hano ho haba hariho ibicuruzwa nk'ibiyobyabwenge, imbunda, ibicuruzwa byibwe, ibyangombwa bihimbano. Hano hari abantu bacuruza pasiporo z'ibihugu byinshi by'isi.
hari abacuruza abantu, inyamaswa n'ibice by'imibiri yazo, ndetse n'amakuru kuri konti za banki z'abantu. Ukaba wagura amakuru ya konti ya runaka, ukajya gushaka uburyo wakwifashisha ayo makuru mu kwiba amafaranga kuri iyo konti. Tukivuga ku by'amakonti muri banki, uyu munsi mu Rwanda hari banki nziza zo kugana. Abana sakwe soma birihuta, biroroshye, kandi buri wese yabikoresha. Ni ibiki? Ngenda bizi ngaho wowe ni game. N'uburyo bugezweho bwo kwishyura fasta bwa Equity bufasha mama na papa kwishyura Minervale, kwishyura kuri boutique, essence no muri restaurant. Kanda akanyenyeri 555 akanyenyeri 1 akanyenyeri kode y'umucuruzi akanyenyeri amafaranga urwego, maze wishyure fasta. Equity, ishusho nshya y'abanki nyafurika ikwitayeho. Kuri uru ruhande ruhishe rwa internet cyangwa se kuri darknet, hakorerwa ibikorwa udashobora gutekereza ko hari ahantu bikorerwa mu bwisanzure. Hagurishirizwa serivisi zo gukora ibyaha, ukaba wahabona umuntu utanga serivisi zo kwica abantu, akakubwira ko serivisi atanga ari yo kwica abantu. Niba hari umuntu ushaka kwica, akaguha ibiciro mu kumvikana, akakwicira uwo muntu. Umuntu usangiza abandi serivisi atanga ngo bamugane, akababwira ko ashobora kwica umunyamakuru cyangwa se umukanishi ku giciro runaka. Uru ni urundi ruhande rwa internet, ahatari amategeko, ntihaba ubutabera, ntihaba uburenganzira ubwo ari bwo bwose dusanzwe tuzi buri muntu akwiye. Iyi niyo mpamvu darknet iteje ikibazo mu bihugu byose by'isi. Ubucuruzi bw'intwaro n'ibiyobyabwenge n'ubwicanyi nibyo uhita ubona ukinjira kuri internet, ariko iyo utinzeho cyangwa se uyinjiyemo cyane, uhasanga amatsinda n'amahuriro y'abantu bahuriye ku gushaka guhaza bimwe mu byifuzo n'irari ryijimye inyoko umuntu ishobora kugira. Abagendera ku mahame y'abanazi, aha niho babonye umwanya uhagije. Abashimishwa no kwica inyamaswa urubozo, abasambanya abana, abica abana, hari na restaurant ziteka inyama z'abantu. Ikibi cyose abantu bafite ubushobozi bwo gukora, kuri darknet hari umuntu ugikora kandi ubitangaza ku mugaragaro, kubera ko azi neza ko umwirondoro we udashobora kumenyekana bitewe n'uburyo iri koranabuhanga ryubatse. Hari abantu benshi bavuga ko niba hano ku isi nta hantu hazwi hakorerwa amabi yose hahari, kuri darknet ariho hari Sodomo na Gomora yo mu ikoranabuhanga ry'uyu munsi. Sodome et Gomorre virtuelle. Bamwe mu bashinzwe umutekano n'abayobozi mu nzego zitandukanye z'ibihugu bajya ku mbuga za internet zo kuri darknet, bakabona uburyo buri cyaha cyose kibaho kihakorerwa, ariko bakaba nta kintu na kimwe babikoraho, kubera ko nta muntu n'umwe ushobora kumenyana n'undi kuri darknet. Kuri internet yacu biroroshye kumenya umuntu niyo yaba yiyita amazina ataraye, ariko kuri darknet ntabwo bishoboka kubera uburyo iri koranabuhanga ryubatse. Darknet yahinduye isura y'icyaha ku bantu bakoresha internet. Urwego rushinzwe kurwanya ibyaha by'ikoranabuhanga muri Israel, rumwe mu zikomeye ziri ku isi, narwo rwemeza ko isura y'icyaha yahindutse cyane. Le visage du crime a changé. Isura y'icyaha yarahindutse cyane. Uyu munsi icyaha kiragenda kimuka kiva mu isi isanzwe dutuyemo kikajya mu isi y'ikoranabuhanga. Ibi byose biterwa n'uko abantu bakomeza gutekereza ko kuri internet cyangwa se mu ikoranabuhanga hari ubwihisho ku buryo bashobora gukora ibyaha byose bashaka ntibafatwe. Nuramuka ugiye kuri internet uzabona ko hari abantu bifuza kugura ibintu batemerewe gutunga hano mu buzima busanzwe. Ibyo ni nk'ibiyobyabwenge, intwaro, video z'urukozasoni zikoreshwamo abana, ndetse na serivisi zitandukanye nka za virusi zo muri mudasobwa kugera kuri serivisi z'ubwicanyi. Virus informatique, les hackers alloués et ainsi de suite, jusqu'au meurtre. Nir El-Kabatz, umugenzacyaha mu ishami rishinzwe kurwanya ibyaha by'ikoranabuhanga muri polisi ya Israel. Kuva ikoranabuhanga ryaza ku isi, igihe cyose ryagize amasura abiri bitewe n'icyo urikoresha. Ni nk'umuriro dukoresha duteka, abandi bakawukoresha batwika. Uyu munsi ku isi hari imiti ivura indwara zitandukanye ariko ihenze ku buryo hari abarwayi badashobora kuyigurira. Hari n'abahanga mu gukora imiti bagurishiriza mwene iyo miti kuri darknet. Urabona biriya byuma byitwa imprimante byifashishwa mu gushyira inyandiko ku mpapuro bikazisohora, ibyo bita guprintinga. Uyu munsi hasigaye hari ibyuma bikora akazi nka kariya, ariko noneho kuri buri kintu. Ushobora kwimprima imbunda, babyita rapid manufacturing. Ku mbuga zo kuri darknet hari abantu bagurisha izi serivisi. Gusa ntabwo buri wese yagura iyi mashini ngo ayishyire mu nzu iwe ajye yikorera imbunda.
hari inzira agomba gukurikiza isa nk'isomo ryo gukora imbunda. Iyo nzira cyangwa se ayo masomo atangirwa hano kuri Darknet. Ni kimwe n'uko ya miti ihenze hari abahanga mu gukora imiti bamaze gushyira kuri Darknet uburyo iyo miti ikorwa, ku buryo hari abantu batangiye kuyikorera mu ngo zabo. Ibi bikorwa byose ntabwo inzego z'ubuyobozi mu bihugu ndetse n'iz'umutekano zabiretse ngo zibirebere nk'izitagira icyo zibikoraho. Mu 2015 ikigo cya gisirikare gishinzwe ubushakashatsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika DARPA cyatangije umushinga wiswe MEMEX ugamije kubaka ikoranabuhanga rishobora guhangana n'irikoreshwa kuri Darknet ku buryo abakora ibi byaha bamwe bashobora gutahurwa mu bihe bitandukanye. Uko niko mu 2019 umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wafatanije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika babasha gufata abagabo batatu bose b'Abadage bari bafite isoko rinini kuri Darknet ricuruza ibiyobyabwenge, ibyangombwa by'ibihimbano, imbunda. Iri soko ryitwaga Wall Street Market. Abantu babarirwa muri miliyoni bazaga kurisura buri munsi. Abantu bagera ku 5,400 barigurishirizaga ibicuruzwa na service nk'izo twavugaga. Abantu bose bari kuri Darknet nta n'umwe ubuza undi, kubera ko iyi gahunda ya mudasobwa ya Tor, the Onion Router, ihisha umwirondoro wa buri muntu kandi buri kanya igahindagura aho umuntu aherereye. Tor ni gahunda ya mudasobwa yahimbwe n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1950. Bayihimbye kugira ngo ibafashe kurinda itumanaho ry'abatasi b'ingabo za Amerika. Mu 1997 umushinga wo kugenzura no gukurikirana iyi gahunda ya mudasobwa wahawe ishami rishinzwe ubushakashatsi mu gisirikare cya Amerika DARPA. Mu 2004 nibwo iyi gahunda ya mudasobwa yaguye mu biganza by'abantu bose. Ubu umuntu wese ashobora kuyikura kuri internet akayishyira muri mudasobwa ye cyangwa muri telefoni ye. Mu 1949 ubwo ikoranabuhanga ritari ryubakiye kuri mudasobwa, umwanditsi w'umwongereza George Orwell yanditse igitabo yise 1984. Yavugaga ko mu 1984 isi izaba iriho ikoranabuhanga rituma nta muntu n'umwe ukigira ubuzima bwite, kubera ko ibyo uzaba ukoresha iryo koranabuhanga byose hazaba hari abantu bafite ubushobozi bwo kubimenya. Iki gitabo yacyanditse mu 1949 avuga ko ibyo yanditse bizabaho mu 1984. Buri wese yabyumvaga nk'ubuhanuzi bw'ibinyoma, ariko mu 1984 nibwo imiryango y'abifashije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangiye gutunga mudasobwa zabo za mbere. Byatangiye ari imikino bakina kuri video, nyuma haza uburyo bwo kohererezanya ubutumwa, none dore aho tugeze. Abantu barashyingiranwa, baratandukana, bariga, baragura, baragurisha, baragurwa, bariba, barayobora, byose binyuze kuri internet. Icyo benshi tutamenye ni uko ijanisha rya internet dushobora gukoresha cyangwa se ry'ibyo dushobora kubona kuri internet bitarenze 10%. Urundi ruhande rwa internet cyangwa se yandi twavugaga ya Darknet igize 90% by'ibikorerwa kuri internet byose. Ibi bivuze ko nubwo wajya kuri internet ukamara imyaka 50 yose ushakishaho ibintu bitandukanye utaruhuka, nta nubwo ushobora kubona 2% by'ibintu byose biri kuri Darknet. Kano kanya abantu benshi bicaye muri salo zabo barimo gukora ibyaha bifashishije ikoranabuhanga ririmo kubarinda gufatwa. Mu 2014 ikigo mpuzamahanga gicunga umutekano kuri internet cyitwa McAfee cyakoze ubushakashatsi bwagaragaje ko icyo gihe buri mwaka ku isi yose hibwaga miliyari 400 z'amadolari ya Amerika binyuze mu bujura bwo kuri internet. Bitekerezwa ko mu 2025 buri mwaka ku isi hazajya hibwa miliyari 10,000 z'amadolari ya Amerika buri mwaka binyuze kuri internet. Buri masegonda 11 umuntu, ikigo cyangwa banke izajya bayibwa amafaranga binyuze kuri internet. Iyi internet tuvuga niyo tuzi twese twirirwaho. Darknet yo nta nubwo irimo. Niba hari abantu bazi gukoresha ikoranabuhanga cyane bakarikoresha mu bikorwa biri mu nyungu z'umuryango mugari, hari abandi bahanga cyane mu kurikoresha ariko barikoresha mu buriganya. Kubera internet imipaka yose yavuyeho, ariyo mpamvu kuri internet umuntu ajya ahashaka hose ku isi. Ni nayo mpamvu byoroheye abariganya kwiba banki yo mu kindi gihugu kandi batagikandagiyemo. Internet isa n'igitabo gifunguye ku bazi ikoranabuhanga. Kugeza ubwo mu mwaka wa 2008 wari perezida w'Ubufaransa Nicolas Sarkozy yibwa amafaranga kuri konti ye ku giti cye.
yibwa n'abantu bitabaye ngombwa ko bajya kuri banki abitsamo kuhatera gatarina. Babashije kumenya umubare cyangwa se ijambo ry'ibanga yafungishaga konte ze, binjira mu makuru ya banki abitswe kuri internet, bagira imibare y'amafaranga bakora kuri konti y'umukuru w'igihugu bariyoherereza. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe itumanaho ITU uvuga ko uyu munsi abantu miliyari 4,660 bakoresha internet ku isi. Aba ni 59.5% by'abatuye isi yose. Isi yamaze guhinduka ku rwego rushobora kugaragarira buri wese. Uzabaza umuntu wese wavutse mbere y'iri koranabuhanga. Bamwe bashobora kuvuga ko isi yahindutse iba nziza, abandi bakavuga ko yahindutse iba mbi. Hari abantu babaho ubuzima ku buryo buri munsi akoresha mudasobwa zitari munsi y'100, uhereye ku bwiherero ahari ibikoresho byose bisa n'ibyikoresha. Ahamara kwihagarika amazi akikoresha akifungura, yajya gukaraba agatega ikiganza amazi akifungura, yajya kwihanagura agatega ikiganza urupapuro rw'isuku rukizana, yasohoka amatara akizimya, imibavu ihumuza mu bwiherero igahita yipfuriza y'ubwayo. Mu bwiherero honyine hagakoreshwa mudasobwa zitari munsi y'5. Uko niko hagenda hose, agenda muri bira byuma bizamuka binamanura abantu mu miturirwa, ari nako yitaba nahamagaza telefone igendanwa, yagera mu rugo iwe agakoresha ibyuma biteka, ibishyushya, televiziyo byose bikoresha mudasobwa. Buri mwanya mu isi yose haba hari mudasobwa miliyari 10 ziri kuri internet. Izindi mudasobwa na telefoni n'ibindi bikoresho bijyamo internet. Mudasobwa ziba ziri kuri internet buri mwanya ziruta umubare w'abatuye isi. Kubera ko kuri internet nta mupaka uhari, mu bantu bose baba bakoresha ibi byuma, buri wese w'umuhanga yakwinjira mu makuru ashatse ari kuri internet. Bamwe bakora ibyitwa virus, ni software cyangwa se gahunda ya mudasobwa bashobora kohereza muri mudasobwa yawe binyuze kuri internet, igakora akazi ko gufata ifoto y'umubare w'ibanga winjije muri konti yawe nka email n'izindi, maze ayo mafoto ikayoherereza uwayikoze akinjira mu mabanga yawe atyo bitamuvunnye. Ukutagira umupaka kwa internet kwayihinduye intwaro. Uyu munsi ubukungu bw'isi bwose bubitse kuri internet. Amafaranga mu mabanki, amakuru y'umutekano w'ibihugu, amakuru atuma imashini zo kwa muganga zikora, ibicuruzwa binyuzwa kuri internet. Tekereza hagize umuntu winjira muri ayo makuru maze akabuza ba nyirayo kuyageraho, ahubwo akaba ari we utangira kuyagenzura. Umuriro w'amashanyarazi akawuhagarika cyangwa se akawurekura bishatse, amabanki agafunga cyangwa agafungura konti ashatse, imashini zirimo gufasha amamiliyoni y'indembe guhumeka agafunga cyangwa agafungura izo ashatse. Igihangayikishije nuko ibi byose atari ngombwa ko bikorwa n'umuntu w'igihangange ufite intwaro. Umusore cyangwa inkumi w'imyaka 18 wasobanukiwe mbere ibya internet ashobora guhagarika ubuzima bw'isi yose uko bwakabaye. Hari abantu batekereza ko internet ari undi mugabane wiyongera ku isanzwe igize isi, ariko ukaba umugabane buri muntu yemerewe kujyaho cyangwa kuvaho adakeneye ibyangombwa ibyo ari byo byose. Ikibazo gihari nuko ari umugabane mushya abantu bose basa naho bakirimo kwiga imiterere n'imibereho yawo. Naha dusoreje igice muri iki kiganiro twabanyemo na Equity Bank. Equity, ishusho nshya y'abanki nyafurika ikwitayeho. Reka noneho tuvuge ku buzima. Waruzi uburyo bukomatanyije bwo kurwanya igwingira mu bana? Hari icyegeranyo cy'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe abana kigaragaza ingaruka zishobora kuba ku mikurire y'umwana utaritaweho neza kuva asamwe kugera agize imyaka 2 y'amavuko. Iminsi 1000 ya mbere y'umwana ukivuka ni ingirakamaro cyane. Ubu nibwo butumwa bwa UNICEF muri iyi raporo. Uko umwana afatwa muri iki gihe, uko agaburirwa, uko avuzwa, uko akingizwa, nibyo bigena uko azabaho mu gihe cyose kizakurikiraho mu buzima bwe bwose. Mu minsi 1000 ya mbere iyo umwana na nyina batagaburiwe uko bikwiye, hari ubushobozi bwinshi umubiri w'umwana utakaza akaba yagira ingano mu gihagararo itajyanye n'imyaka afite. Ikibazo nuko kenshi ari uko bigenda. Uyu munsi ku isi hari abana barenga miliyoni 50 hirya no hino bafite indwara bita avorton. Avorton ni indwara zituma umuntu adakura uko bikwiye, ariko uwo ari we wese akaba atabibona, nyamara bamupima bagasanga afite igwingira. Nubwo bimeze uko ariko hari abandi bana miliyoni 40 noneho bafite ikibazo cy'umubyibuho ukabije. Ibi babyita le double fardeau de la malnutrition. Umwana utagaburiwe indyo yuzuye mu minsi 1000 ya mbere aba afite ibyago byo guhagarika gukura k'ubwonko bwe igihe kitageze. Ibi umubyeyi ashobora kutabibona kubera ko umwana ashobora kugwingira mu bwonko, ariko mu gihagararo yarakuze bisanzwe.
yazatangira ishuri ukabona ntatsinda, ukagira ngo ni ubuswa busanzwe, nyamara bifitanye isano n'ubwoko bw'indyo yahawe mu minsi 1000 ya mbere akigera ku isi. Iminsi 1000 itangira umuntu asamye inda, ikarangira ari uko umwana wavutse muri iyo ndagize imyaka 2 y'amavuko. Mu isi hari abana miliyoni 162 bafite ikibazo cyo kuba ubwonko bwabo bwarahagaritse gukura igihe kitageze. Ibi bizabagiraho ingaruka ubuzima bwabo bwose busigaye. Umwana yavutse aba akwiye konswa ako kanya kivuka, akazakomeza guhabwa amashereka yonyine atagize ikindi avangirwa kugeza agize amezi 6. Iyo atangiye kugaburirwa rero, ibyo agaburirwa biba bifite agaciro ka zahabu kubera ko nibwo yiga kuryoherwa. Igihe umubyeyi atwite asabwa kurya amafunguro akungahaye ku bitera imbaraga nk'ibinyamafufu n'ibinyampeke. Ayo mafunguro agomba kuba arimo kandi n'ibirinda indwara, birimo imboga n'imbuto, ndetse n'ibyubaka umubiri nk'inyama n'ibikomoka ku matungo. Ibi bituma umwana avuka ameze neza, agakura neza, afite ubuzima bwiza, umubiri ukaba ufite ubwirinzi kandi afite ibiro bihagije, nibura 2 n'igice, agacukubiri n'ingaruka z'imirire mibi. Mu mezi 6 ya mbere aba akwiye gutungwa n'amashereka gusa. Umwana aba akeneye konka inshuro nyinshi zishoboka, nibura imwe hagati y'amasaha 2 n'3 mu gihe ataratangira kurya, kandi akonka nibura iminota 15 kubera kuko akurura amashereka aya mbere abadafite intungamubiri zihagije. Kuva yujuje amezi 6 umwana agomba guhabwa imfashabere. Guhera ku mezi 6 kugera kuri 12 amashereka umwana yonka agomba kwiharira nibura 1/2 cy'amafunguro akenera. Umwana ufite amezi 6 kugera ku 9 agomba guhabwa ibiryo biseye ku buryo bunoze kandi byoroshye, ariko atari cyane ku buryo bifata ku kiyiko umuhesha. Ashobora gutangirira ku gikoma, amata atari amashereka, cyangwa potaje n'imbuto. Ibi byose ariko biba bikwiye kujyana n'isuku ihagije muri byose. Ubu ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Ni naho dusoje ikiganiro waruziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Ndabashimiye.